Red Blue JD. Red Blue JD. Iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi. Ugikurikira ku Isango Star ukakigiramo uruhare wandika ubutumwa kuri page ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722222244. Umwaka wa 455 nyuma ya Yezu, umurwanyi Jean Séric yari yiteguye intambara. Jean Séric yari umwami w'abavandale, ubwoko bw'abagermanike bari bamaze gukanga uburayi nyuma yo gutsinda abaromani mu majyaruguru ya Afrika. Licinia Eudoxia, umugore w'umwami w'abami Valentinien, yabuze ahaca agwa mu maboko ya Jean Séric. Umwamikazi Eudoxia ise hari haciye iminsi amaze kuba umukristo, umugabo we nawe wari umwami hari haciye iminsi mike yishwe. Licinia Eudoxia n'abana be bonyine nibo basigaye mu muryango wari umaze imyaka myinshi cyane utegeka ubwami bw'abaromani. Roma, umurwa mukuru w'ubwami bw'abami bwari buhambaye kurusha ahandi hose mu isi, warashomitswe. Abaromani baburaho berekeza, kugambirira gutegeka isi yose no kutagira umupaka mukuru arikira ubutunzi ku kigero kidashoboka nibyo byasenya abaromani. Kugeza ubwo bategekaga 1/5 cy'abari batuye isi bose, ntibashatse kurekeraho. À l'instar d'une supernova, les empires qui ont existé sur cette planète ont croulé sous leur poids. Dans le ciel, rien ne brille plus. Mukanya kabarwa nk'uko ubona kibona umwe, ubwami bw'abami bwari buhambaye mu isi bwisenyuye hasi, bushwanyagurika burundu. Ubwami bw'abaromani bwararambye kandi bushashagirana nk'inyenyeri mu buhangange kugeza buhirimye. Byagorana cyane kwiyumvisha uburyo aba barwanyi babashije gusenya Roma nyuma y'igihe kirekire ubwami bushinze. Aba bari barubatse igisirikare gihambaye mu isi, bahuriza hamwe ibice bigari mu kibaya cya Mediterania. Byari ibintu biteye ubwoba kubona ubwami butangira kugwa. Était plus brillant et plus puissant que tout ce qui l'entourait, jusqu'à ce qu'il s'effondre. Icyo gihe Roma yari ituwe na miliyoni imwe y'abaturage, ni wa mujyi munini wari uriho mu isi. Roma aha yari hinduwe amatongo n'abarwanyi b'abavandale. Abarwanyi ba Jean Séric basenye Roma ku kigero cyo hejuru. Ubwami bw'abaromani byari bigoranye cyane ko bwakongera kubyutsa umutwe. Mark Marshowitz n'inzobere mu bya gisirikare. Quand on assiste à ce genre d'horreur et qu'on est piégé à l'intérieur de l'enceinte de la ville, Iyo bigeze aha, abakurwanya bakugoteye imbere mu mujyi, amahirwe yo kuhikura abari make nk'uko byagendekeye abaromani. Guhunga, kwihisha cyangwa se gutsindwa hagusanze niba bigishoboka. Abicyo gihe barica, bakiba baterera hejuru icyo bagusanganye cyose. on ne peut pas fuir, se cacher ou vaincre l'ennemi. Lui, il viole, il pille et il met à sac. Aba bavandale nabo ntibari amabanda asanzwe, barabarwanya kabuhariwe ndetse n'ubuhanga bw'intambara babukesha igihe kinini bari bamaranye n'abaromani. Bacuruje nabi igihe kitari gito, benshi muri bo kandi babarizwaga mu gisirikare cy'abaromani. Bari bazi kuvuga ikilatini, ibyo barimo bari bazi byari byo. Jean Séric uyu yarwanye n'abaromani kuva akiri umusore muto. Intambara ye yari arimo ayigeza ku musozo. Mu maso y'uyu muyobozi mukuru w'abavandale, umwamikazi Eudoxia yari ahenze kurusha zahabu. Yarazi neza ko kumutsa muri yomba kamushimuta yari kuzamugurana n'abaromani mu buryo buhenze cyane. Umwamikazi Eudoxia w'i Roma yajyanywe bunyago, aguma iruhande rwa Jean Séric imyaka 7 yose, ndetse umukobwa we arongorwa n'uyu murwanyi ku ngufu. Byari gitangaza nyuma y'imyaka 500 yose ubwami bw'abaromani nta kibusumba kibaho mu isi. Umwamikazi w'i Roma ahindurwa umucakara. Mu gihe kibarirwa muri 1/2 cy'ikinyagihumbi, ubwami bw'abaromani bwari bugari, bushinze ku buso bwa kilometero kare miliyoni 5 zihuriyeho abaturage miliyoni 60. Byari gitangaza mu isi y'icyo gihe. Mu gihe ubwami bw'abaromani bwarimo bujegajezwa bikomeye n'ibitero bitunguranye, hateye abandi barwanyi bagenda bigarurira ibice abaromani bari barashinzeho ubu bwami. Aba-Anglais n'aba-Saxon bahise bigarurira ibice bya Bretagne nahagana mu birwa by'Ubwongereza ubu. Aba-Franc nabo bigabiza Gaule mu bice by'Ubufaransa ubu. Aba-Visigoth nabo bifatira ibice bya Aquitaine n'amajyepfo y'Ubufaransa n'ibice by'Ububirigi, babyombekaho na Espagne haba habo.
Dès qu'une puissance s'effondre, peu importe quand et où, cela crée forcément un vide. iyo ubutegetsi bukomeye buguye igihe icyo ari cyo cyose n'aho ariho hose ibyo bitera akaduruvayo haduka rero abandi bakigarurira ubutaka n'ibihabarizwa ibitekerezo byabanje byose bikagirwa imfabusa nuko byagendekeye abaromani ariko n'ahandi nuko bigenda nta kundi. Les idées précédentes. C'est arrivé aux Romains et ça arrivera à d'autres. bikomotse ku gusenyuka k'ubwami bw'abaromani ibice byose mu burengerazuba bw'uburayi byaguye mu bihe bikomeye by'imvururu inzara n'intambara za hato na hato yari intambwe isubiza inyuma iterambere ku kiremwa muntu. Ubuhanga bwinshi bwaduwe n'abaromani bwari bagiranye nta mwanya wari ukiriho w'iterambere no gutekereza hose intambara zaradutse ibyo kubaka imiyoboro itangaje y'amazi no gukoresha amafaranga byavuyeho ndetse no kwandika ubwabyo birahagarara. Roma icyo gihe yatakaje 95% by'abari bahatuye ndetse umujyi wa Londonium Londres y'ubu hose hahindurwa amatongo. Dr Peter Asher muri kaminuza ya South Maine. Cette catastrophe indique qu'une civilisation ne progresse pas en ligne droite. ubwabyo byaje kugaragaza neza ko iterambere n'ubuhangange ku kiremwa muntu atari ikintu gikurikira umurongo umwe ugororotse ari ibijyanye n'amategeko kwishyira hamwe kw'abantu n'iterambere. Ibi bitwereka neza ko abagiriki n'abaromani bakoze ibintu by'agatangaza mu bihe byabo ariko nyuma ibijyanye n'ubumenyi bugeza ku iterambere byose biracika birahagarara. Les Romains ont réalisé des choses exceptionnelles et qu'ensuite le savoir-faire s'est perdu. Ubwo ubwami bw'abaromani bwagwaga umugabane w'uburayi wose wacikaguritsemo uduce duto duto duhora mu ntambara. Uburayi bwabaye muri ibi bihe byo guhangana intambara aricyo gikorwa cyibanze kuri benshi bigumaho mu myaka 1500 yose. Hadutse abandi banyabubasha bazana ibitekerezo bishya basenya byinshi nabo bazana ibyabo n'ubumenyi bwabo nanone bwongera kuba umusingi w'iterambere rya muntu. Abaromani n'abagiriki ibyabo byasubiwemo. Mu majyaruguru ahera hadutse abandi abaviking. Mu majyepfo haduka abandi ku butaka bw'umucanga ukakaye w'ubutayu abarabu. Ubu hashize imyaka ibarirwa mu 1400 uturutse ubwo habonekaga zahabu mu mucanga w'ubutaka buri muri Arabia Saudite uyu munsi. Iri buye ry'agaciro ryari rigiye kuba inkingi ya mwamba mu kubaka no gushinga amahame mashya n'imyemerere mishya. Islam. Ibirombe bya Mad ad-Dahab byakorwagamo n'abacakara babarirwa mu bihumbi byinshi. Zahabu yose ikaba ya Bwana Al-Hajjaj al-Bahizi. Uyu ni wo mu bwoko bw'umuhanuzi Muhammad. Al-Bahizi yari asanzwe ari umutunzi. Yazamutse cyane mu bucuruzi bwa zahabu abumukire byo ku rwego rwo hejuru mu isi y'icyo gihe. Zahabu isanzwe ubwa yari igitangaza mu isi uvanye agaciro ihabwa mu mitwe y'abantu n'imyemerere yabo igashushanya ubwiza ubuzima bw'iteka ubumana n'ubutegetsi. Zahabu abantu bacukura mu butaka bw'isi ahasi hifite inkomoko. Yavuye mu isanzure igwa ku isi biturutse ku nsanganya yabaye mu isanzure hagana mu myaka miliyaridi 4 yashize. Le grand bombardement tardif cyangwa late heavy bombardment LHB ni igihe gihura n'isekurana ry'ibibumbe n'ibindi bice by'ibibuye bibuyera mu isanzure lunar cataclysm. Ibice binini bya asteroide zihinduka meteore mu kwinjira mu kirere cy'isi byahurudukanye zahabu byisekura ku isi. Zahabu ni nke inshuro miliyoni 14 kurusha fer yagizwe ishingiro ryo gucura ibyuma. Zahabu yose yacukuwe kugeza ubu ishyizwe muri piscine olympique 3 ntizakuzura biyigiriye agaciro gahebuje. Mu kinyejana cya 7 muri Arabia Saudite batangira gucukura zahabu kari akazi gahambaye kandi karimo ibyago bitabarika. Zahabu yari nyinshi ariko kenshi kuyigeraho nabyo byahinduraga imyobo icukurwamo imva y'abayihigaga amanywa nijoro. Ibirombe bya Mad ad-Dahab byari umutungo wa Bwana Al-Hajjaj Bahizi. Ubwabyo byabonetsemo toni 50 za zahabu ihwanye n'amayero miliyaridi 1.5. Iri ryari itangiriro ry'ingendo n'urugamba rwo guhiga zahabu mu isi kimwe no kwagura ubucuruzi mpuzamahanga. Ibi byadukanye n'ukwemera gushya nako kwari kugiye gukurikirwa n'abatari bake mu isi kugeza ubu. Mu butayu bukakaye bwa Arabia Saudite Maka yari santere y'ubucuruzi ikomeye. Aha naho habonetse umuyobozi wari uhambaye umuhanuzi Muhammad. Ibi byaje kuvamo idini rishya Islam. Mu myaka isaga 20 yakurikiyeho izi nyigisho nshya zari zadutse mu isi zifashishijwe mu guhuriza hamwe amoko y'abanya-Arabia Saudite bahoraga mu ntambara hagati yabo.
ubutegetsi bushya bwa Arabia Saudite bagize igitekerezo gikomeye cyo kwifashisha zahabu mu gushinga igisirikare gihamye kandi cy'ububasha gishobora kugera no hakurya kure cyane y'imipaka yabo, bagahimba ubundi bwami bw'abami bushya, ubundi Islam ikagira ukwemera konyine n'amategeko ashingiraho, capable d'aller au-delà de la péninsule arabique, afin de créer un nouveau type d'empire, avec l'islam comme religion d'État. kuva imaka muri Arabia Saudite, Islamu yakwirakwijwe mu burasirazuba bwo hagati, muri Afurika ya ruguru no mu Burayi ku butaka bwahoze bugenzurwa n'Abaromani. Abarabu bagejeje ubwami bwabo kure, bagera muri Espagne, bahubaka n'imijyi nka Cordoue. Aha ni naho habaga umugabo w'igihangange muri aba Barabu, Abbas Qasim ibn Firnas. Uyu yari inzobere mu bintu byinshi birimo ubumenyi bw'isanzure, ubutabire, ubwanditsi, akaba engineer n'umushakashatsi icyarimwe. Yahimbye ibintu bitandukanye birimo nk'indorerwamo zo kwambara mu gihe cyo gusoma, ahimba metronome mu kubara igihe. Yahimbye byinshi birimo na planetarium yifashishwa mu gukurikira ingendo z'imibumbe mu isanzure. Abbas Qasim ibn Firnas yanahimbye loupe cyangwa magnifying glass. Mu mujyi wa Cordoue utari usanzwe muri ibyo bihe, aha nawe mu bushakashatsi bwe yahageragereje ikintu kitari gisanzwe. Muri ibyo bihe mu mujyi wa Cordoue habarizwaga abantu bagera muri 1/2 cya miliyoni, barimo Abayahudi, Abayisilamu n'Abakristu. Mu gihe mu bindi bice by'Uburayi bari mu icuraburindi n'intambara zidashira, uyu mujyi wari urugero rw'ubwumvikane n'isoko y'ubumenyi. Habarizwaga amasomero rusange arenga 37 akubiyemo iby'abantu bari bazi byose mu isi. Ibitabo n'inyandiko nyinshi byari byaravangwe mu Bugiriki n'i Roma. Une question se pose. Si les savants musulmans n'avaient pas préservé ce savoir, comment en serions-nous là aujourd'hui? Ese y'Abayisilamu cyangwa Abarabu batabasha guhuriza hamwe ubumenyi bwose bwariho? Mu burengerazuba bw'isi ibintu byose byari byaratakaye mu bihe by'icuraburindi n'intambara. Ubumenyi na siyanse byari kutugeraho bite iyo hataza gukwirakwira ubu buhanga bundi bwa Islam? En Occident, tout avait disparu avec l'âge des ténèbres. Comment la science y aurait-elle perduré sans les savants musulmans? Abarabu barihuse cyane mu bijyanye n'ubumenyi bw'isanzure, ubuganga n'ubwubatsi. Bahimbye algebre, boroshya imibare mu guhimba imibarwa 0 kugera ku 9. Niyo mibare dukoresha uyu munsi, ikanitwa imibare y'Abarabu itandukanye n'uturongo dutambitse n'uduhagaze twakoreshwaga nk'imibare y'Abaromani, yari yuzuye ibimenyetso byinshi cyane. Aha muri Cordoue, n'ubundi Abbas Qasim ibn Firnas wakurikiranye cyane amategeko y'ubugenge yakomeje igitekerezo cyo kumva ko byanze bikunze hariho uburyo umuntu ashobora kwifashisha akaguruka nk'inyoni mu kirere. Niwe wa mbere watangije ubushakashatsi n'igitekerezo cyagejeje ku ndege. Hari muri 875 nyuma ya Yezu. Yaribwiraga ati: mu kunyeganyiza amababa hasi no hejuru nzaguruka, byose nibigenda neza mu gihe maze kugenda hejuru y'umuyaga. Nzakandagira ku butaka neza nta kibazo ngize. Mu nyandiko z'umwe mu bari baje kureba ikiva muri ubu bushakashatsi ati: yaziritse ibitambaro ku biti abyihambiraho ku mubiri, ubundi arasimbuka. Yagurutse mu ntera runaka, twabonaga ari nk'inyoni mu kirere. Habaye ikibazo kuko iki kintu nta murizo cyari gifite nk'uko inyoni zibikora. Kumanuka neza ngo agere ku butaka byaramugoye. Yaguye hasi, anavunika umugongo wakomeje kumubabaza kugeza mu bihe bye bya nyuma. Ntibyatumye amateka adasigarana ko ari we muntu wa mbere wabashije kuguruka mu kirere. C'est cette volonté de risquer sa vie au nom de la science qui fait que nous en sommes là aujourd'hui. Kwitanga nk'uku n'ubushake bwo kwishora mu byago mu bushakashatsi nibyo byatugejeje ku iterambere tubamo uyu munsi. Ntituba tugeze aho turi ubu iyo abantu bamwe badahitamo kwitanga no kurenga imbibi z'ubumenyi rusange buciriritse ngo bemere kwishora mu ngorane mu gushyira mu bikorwa ibitekerezo bibarimo. Constamment repousser les limites, expérimenter et tout risquer pour une intuition. Mu myaka 50 yakurikiyeho, mu ntera y'ibirometero 4000 uvuye muri Cordoue, undi mwarabu yasunitse umupaka w'ubumenyi bwa muntu bwariho kugeza ubwo. Ni Ahmed ibn Fadlan, yari umudiplomate. Ubutumwa bwe bukomeye mu bwami bw'Abarabu kwari ugushakisha izindi nzira n'imihanda migari biganisha ku bucuruzi mpuzamahanga kandi bwunguka. Mu Burusiya yatangije ibiganiro n'abategekaga Uburayi bw'Amajyaruguru, Abaviking. Agihura nabo, ibi yabigarutseho mu nyandiko ze.
ati Je n'ai jamais vu corps plus parfait que les sinigeze mbona na rimwe abantu bafite umubiri uteye neza nk'aba bavikingi. Bari bafite uruhu rukeye, bakaba banini kandi barebare nk'ingazi, ariko nanone bakaba ibiremwa byanduye kurusha ibindi byose Imana yaremye. Bakanywa inzoga amanywa nijoro. Buri umwe muri bo yitwazaga ishoka, bakigenga nk'indogobe z'agasozi. Chacun d'eux transporte avec lui une hache et se comporte en âne errant. Abaviking bavuye mu bice bya Scandinavia biha inyanja mu ntera y'ibirometero 2000 bagera mu burengerazuba bw'Uburusiya. Kenshi abaviking bavugwa nk'abantu bari bisare n'abanyamusozi bateye ubwoba, ariko ikitagarukwaho cyane nuko ibice binini by'isi byahujwe n'aba baviking. Imihanda y'ubucuruzi abaviking bakoze yabavanaga mu bice byabo kugera muri Aziya yo hagati n'amajyaruguru. Mu guhura n'umwarabu Ahmed ibn Fadlan, abaviking bamuhaye umwambaro w'agaciro ukoze mu moya y'inyamaswa, nawe abahazahabu yavuye muri Arabia Saudite. Amatsinda ya mbere y'abantu bahuye bwa mbere, abaviking n'abarabu, nta numwe ushobora kumva ibyo ndavuga, ariko babasha kugurana hagati yabo bifite agaciro kuri buri ruhande. Nuko ubucuruzi nyabwo bwatangijwe mu bantu. Ntibyasabye ko imico n'indimi bigira icyo bihuriraho byanze bikunze. Ahmed ibn Fadlan yahuye n'aba baviking mu gihe kidasanzwe. Bari mu gahinda ariko adashobora no kubimenya. Umwami wabo hari hashize iminsi 10 apfuye atarashyingurwa. Icyamutangaje atari yarigeze abona handi nuko umurambo utashengutse. Kuri aba baviking, uyu murambo wagombaga kugezwa hitwa Valhalla, aho abarwanye n'intwari zabo kabuhariwe batabarizwaga. Aba ntabwo bagombaga kujya mu mva bonyine, byasabaga ko hatoranywa abacakara bicwa bakabaherekeza. Ku nkombe z'uruzi Volga niho hari ibirindiro bikuru by'aba baviking b'abapagani bari baje kwigarurira ibice by'uburayi bwa Gikristo n'ibindi bice bigari byari mu maboko y'abayisilamu. Ibn Fadlan yatangajwe bikomeye n'imyizerere gakondo y'aba baviking, cyane cyane mu bijyanye no gushyingura. Niwe wa mbere ufite ibyo yabanditseho mu cyiswe Rite funéraire viking. Ils transportèrent le défunt sur le bateau et l'étendirent sur une couverture épaisse. Une femme donnait des instructions. Ils l'appellent l'ange de la mort. Batwaye umurambo ku bwato bawurambika ku gitambaro kinini. Hari umugore watangaga amabwiriza yuko byose biza gukorwa. Bamwitaga marayika w'urupfu. Bahaye inzoga umuja wari wemeye guherekeza umwami wabo mu mva. Uyu marayika w'urupfu ahita amushumika umugozi mu ijosi, ubundi amujomba ibyuma mu mbavu kugeza apfuye. Tandis que 2 hommes l'étranglaient jusqu'à ce qu'elle fût morte. Nubwo abarabu nka Ibn Fadlan cyangwa abakristo bafasha aba baviking nk'abantu b'imico mibi ishoboka, abanyamusozi basigaye inyuma mu iterambere ryari rigezweho. Aba bari bafite ubuhanga butangaje mu kugenzura amazi y'inyanja, bakagira n'amato y'agatangaza bitaga Drakar. Aya mato y'abaviking yari ahambaye mu isi yo muri ibyo bihe, kandi akomeye kurusha yashoboraga kubakwa n'abandi abari bo bose. Ibi byabahaga ubushobozi bukomeye bwo kwambuka inyanja n'imigezi bakigarurira ibice bitandukanye bitabagoye cyane. Nuko abaviking babashije kwambuka bucece, bakagaba ibitero ku nkombe z'Abongereza, iz'Ubufaransa, Irlande na Espagne mu gihe gito. Byafashe imyaka 60 gusa. Ababarirwa mu bihumbi 30 muri aba baviking bari bararangije gutura ibice bya Iceland, abandi bakoloniza ibice bya Greenland. Abaviking icyo batari bafite n'ubutaka. Bagabye ibitero ngo babone aho batura hashobora kwera. Niyo mpamvu ikirwa cya Greenland bagihembye ubutaka butoshye bw'ibara ry'icyatsi. Mu by'ukuri sinabyo, nuko gusa bahagereranyaga n'iwabo muri Scandinavia. Kuva muri Greenland barakomeje kugera muri Amerika ya ruguru. Nibo banyaburayi ba mbere bari bakandagiye muri iki gice cy'isi. Ni mu myaka isaga 500 mbere ya Christophe Colomb. Mu mwaka w'igihumbi abaviking bagiye gutura mu bindi bice bitandukanye by'isi bavuye muri Scandinavia, byose babikora ku ngufu. Novgorod mu Burusiya, Kiev muri Ukraine, Rouen mu Bufaransa, York mu Bwongereza na Dublin muri Irlande, yose yari imijyi yobowe n'aba baviking. Abaviking ku bushake bwabo bahindutse abakristo. Bubaka za kiliziya hirya no hino, bahindura n'imyemerero burundu, ahubwo bahinduka abarinzi b'ukwemera kwa Gikristo mu isi. Mu Burusiya bahimbye imiryango mishya y'ibikomangoma, mu Bufaransa bahinduka abaturage nk'abandi, bavamo aba-Normand, batuye igice cya Normandie. Uwamenyekanye cyane muri bo ni Guillaume le Conquérant, wagabye ibitero ku Bwongereza aba n'umwami wabwo. Abaviking mu gukwirakwira Uburayi, ubuhanga bwabo mu ntambara babushyize ku kurinda ukwemera kwa Gikristo, ku buryo bari ku mirongo ya mbere ubwo habaga intambara ziswe Croisade, Crusades, hagati y'ibice by'abakristo n'iby'abayisilamu. Mu gihe Uburayi bwari bumaze kubona abandi banyabubasha bashinga imirongo ngenderwaho mishya nyuma yo guhanguka k'ubwami bw'abaromani, umugabane ugasohoka mu bihe byiswe iby'icuraburindi. Mu bindi bice abandi nabo bashingaga irindi terambere n'amahame mashya ku kirwa kimwe mu nyanja ya Pasifika. Uko byamera kose, muntu nk'inyoko ntarekeraho, ahora mu mpinduka zidashira. Professor Henry Louis Gates
muri kaminuza ya Harvard ati L'homme ressent le désir ardent de créer et de vénérer, quel que soit l'endroit. umuntu ahorana inyota yo guhimba no kugira ibyo asingiza iruhande rwe aho ariho hose. Niko bigenda mu isi, hatitawe ku bikoresho cyangwa se ikoranabuhanga bafite. Niko bigenda ni ugushaka abantu bose bahuriraho mu isi. Ce désir est universel. babaga ahantu habonyine. Abapaswa bahagaritse ibibumbano uyu munsi bizwi mu isi yose, kandi buri wese akibaza uko babigejeje aho bihagaritswe muri Ile de Pâques, ikirwa cyitirirwa Pasika rwagati mu nyanja ya Pasifika. Abanyapolineziya baconze amabuye manini cyane bayakoramo ibibumbano by'akataraboneka. Nta rindi koranabuhanga bari bafite, ni ibikoresho n'ubundi bikoze mu mabuye. Bo banabikoze mu izina ry'umuyobozi gakondo wabo wabagejeje kuri iki kirwa, Otumatua. Matua yaravumbuye arahimba kandi aba n'umucunguzi ku baturage be. Abatuye iki kirwa bahunze ubutaka bwabo mu ntambara zikomeye z'amoko. Matua yatwaye imiryango mike muri bo mu rugendo rwuzuye ibyago. Otumatua devait être un leader incroyable pour réussir à convaincre des gens de le suivre vers la... Otumatua yari umuyobozi w'igitangaza kugira ngo byonyine ashobore kugira abo yemeza kumukurikira aho batazi. Byasabaga ko agira icyizere kidasanzwe, kandi kubw'amahirwe koko ibihe byagaragaje ko yari mukuri. Et heureusement pour lui, l'avenir lui a donné raison. Nta kintu na kimwe bitwaje, yaba ikarita cyangwa kompa. Aba bagenzi ibirometero bibarirwa mu bihumbi 4 ku butaka bwitaruye kurusha ubundi bwose ku isi. Hagati mu nyanja ya Pasifika, ikirwa cyitiriwe Pasika cyakomotse ku mirimo y'iruka ry'ibirunga, kikangana na kilometero kare 160 mu buso. Kugira ngo wambuke inyanja uko byambera kose, hari ubumenyi kuri yo bugomba kuba bukuri mu maraso, nta gushakisha. Les Polynésiens étaient fascinants. C'étaient des marins hors pair. Ils savaient se diriger en fonction des étoiles comme personne. Grâce à ça, ils ont voyagé... Ku kirwa cyitiriwe Pasika, aba bahashinze umuryango ushingiye ku mahame y'iterambere byihariye. Bahazungurukije amashusho n'ibibumbano mu isura y'Imana zabo. Muri ibi bibumbano bita Moai, biconze mu bitare, ikinini muri byo kireshya na metero 10 z'uburebure, kigapima toni 82, ni nk'ikiyogajuru cyose. L'homme est un travailleur. Umuntu ni umukozi byo ku rwego ruhambaye. Ntawe ushobora kwicara ngo yiruhukire kuko abasha guhinga agasarura akarya ngo birangirire aho. Turubaka ibihe byose, tukagana aho tudafite icyo dusanzwe tuziho, cyangwa se tukirenga mu gushaka ibindi bishya bihambaye. En train de construire, d'explorer ou de dépasser nos limites en réalisant un exploit. Biturutse ku buremere n'ubunini bw'ibi bibumbano biconze mu bitare, buri wese ku kirwa cyitirirwa Pasika yibaza uburyo byahateretswe mu nkuru z'abahatuye ngo byarigenzaga kugeza byipanze aho bibarizwa ubu. Mu by'ukuri byahajyanywe bikurizwa imigozi ku biti birebire. Bahagaritse ibibumbano nk'ibi 900 biringira ko bizabarinda muri iki kirwa cyitaruye. Ububasha bw'amadini n'imyemerere ni ibitekerezo bitagereranywa n'ikindi cyari cyo cyose mu mateka ya muntu mw'isi. Imiryango migari y'abantu yabayeho mu bice bitandukanye by'isi, bafite uburyo bwabo bwihariye bwo kubaho, bigarurira ibindi bice kandi bashinga ubutegetsi bwabo ku bitekerezo n'imbaraga zihariye. Hashinze ubwami bugari kandi bugasenyuka bugasimburwa n'ubundi. Mu bihe abari ku kirwa cyitiriwe Pasika bari bahugiye mu gushinga ibitare mu ishusho y'Imana zabo, ku mpera y'ikindi gice cy'isi batari bazi n'ibihabera. Abarwana mu izina ry'Imana nabo barimburaga abandi bose badasangiye ukwemera kumwe. Mu burasirazuba bwo hagati, Yerusalemu yari izungurutswe n'abandi barwanyi. Imbere mu nzitiro z'umujyi ubwoba bwatashye abari bahatuye, mu gihe mu marembo hari abarwanyi 12,000 batiteguye kugira uwo basiga inyuma gihumeka. Bari abarwanyi b'abakristo biswa abacroisés, Crusaders. Ni igitero cyari kiyobowe na Tancred de Hauteville, uyu murwanyi w'umunormand nawe ukomoka ku ba Viking, kuri inshuro yeguye inkota mu izina ry'ubukristo n'Imana yo mu ijuru. Combien de gens? Ni abantu bangahe bishwe mu izina ry'amadini n'Imana. Intambara z'abakruwaze ziswe croisade zo zirihariye mu mateka yo kurwana mu izina ry'Imana. Parmi tous les conflits religieux, les croisades ont une place à part. The Crusades belong in their own category. Ubwicanyi bwakozwe muri ibi bitero by'abarwanyi b'abakristo n'uyu munsi buracyafite inkurikizi zikigaragara. Tancred, umurwanyi wiyemeje kurengera ubukristo n'Imana bushingiyeho, ubutumwa yari afite no gutsemba abayisilamu ku butaka bwitwa butagatifu ku bakristo, Yerusalemu. Mu mpera z'ikinyejana cya 11, imyaka 600 ubwami bw'abami bw'abaromani buguye, aya madini abiri, abakristo n'abayisilamu, barebanaga ingwe.
ubukristo bwari bwarashinze imizi mu bice by'amajyaruguru n'uburengerazuba, Islam nayo mu burasirazuba n'amajyepfo. Papa Urban wa kabiri yihaye inshingano zo gukumira ikwirakwira rya Islam mu isi, asaba abakristo kwegura intwaro, yiha n'intego yo gusubirana umurwa mutagatifu wa Yerusalemu. Aha hari mu kinyejana cya 11, nyamara imvururu no kumaranira ubu butaka byari byaratangiye nk'uko nuba ari ubutaka butumvikanwaho kandi bushobora n'ubundi kumaranirwa igihe icyo ari cyo cyose kugeza amagingo aya. À la veille des croisades, mu bintambara ziswe croisade zatangizwaga, Yerusalemu yari iyobowe n'abayisilamu, ariko ukaba umujyi ubarizwamo abayahudi n'abakristu n'abayisilamu bakabana nta bibazo bagiranye. vivait en relative harmonie. Nubwo byari uko, buri ruhande ntirwaburaga kwemeza ko uyu mujyi ari rwo rugomba kuwugenzura. Abayahudi bafataga Yerusalemu nk'umurwa mukuru wabo wa kera, abayisilamu nabo bakawita Al-Quds, umujyi mutagatifu kuri bo, kuko hanga hariho intumwa Muhammad yazamukiye ajya mu ijuru. Ku bakristo akaba ariho Yezu nawe yabambiwe ku musaraba. Abarwanyi bose bagiye mu gitero cya mbere muri izi ntambara abakristo batangije ku bayisilamu, bose Papa Urban yabahaye umugisha n'agakiza bidashira. Nicyo gikomeye bitwaje. Yagize ati: Le Seigneur vous exhorte à chasser cette ville engeance. Uwiteka arasaba kwirukana abanyabyaha ku butaka bw'abavandimwe bacu. Abazapfira mu nzira no muri izo ntambara bose ako kanya bazahanagurwaho ibyaha byabo byose. Tous ceux qui mourront en chemin seront immédiatement absous de leurs péchés. Mike Rhodes ni inzobere mu mateka ya gisirikare. Abarwanyi b'abakristo muri izi ntambara Crusades, mu gitekerezo cyo kumva ko Papa yabafunguriye imiryango y'ijuru hatitawe ku byaha byose bakora, nta cyaha basize inyuma. Barishe, basambanya abagore ku ngufu, barasahura, baranasenya. Un chevalier pouvait commettre autant de péchés. Uwo ari we wese mu barwanyi nk'aba yashoboraga kwishora mu byaha byose ashaka. Icyo yari afite gukora cyonyine ni ukwemera kujya i Yerusalemu, ubundi Papa akamuvanaho ibyaha byose. Yabahaga pasiporo bageza muri paradizo. Wahavanaho ibi bakahavana ubwamamare n'ubutunzi butagereranywa mu minyago bashaka yose. Nta na rimwe mu mateka y'ikiremwa muntu imyemerere nk'iyi yasunikiye muntu mu kurenga ibindi byose. Renom et fortune. Tancred de Hauteville yagize gushidikanya, afata umwanzuro uko barekeraho kwica abaturage b'abayisilamu i Yerusalemu, ahubwo bakajyanwa bunyago. Yabahaye ibendera rye agaragaza ko bari munsi y'uburinzi bwe. Yagiye gusenga. Mu minota mike agarutse asanga abayisilamu yari yakijije, abandi barwanyi b'abakristo babishe bose. Izi ntambara croisade z'abakristo ku bayisilamu zarimo ubugome butagira izina. Imyemerere yabo ikagira aho ihurira, bakagira abahanuzi bamwe bahuriraho mu nyito zitandukanye gusa. Ariko ibi ntibyababujije kurimbura abavandimwe babo. Bigaragaza neza uburyo igitekerezo n'amahame yemewe na benshi bigeza abatari bake mu bugome ndengakamere. Idini n'iyobokamana mu isi n'ibitekerezo bikoreshwa mu kibi n'ikiza icyarimwe, ni nk'inkota y'ubugi bubiri. Izi ntambara croisade zarakomeje mu myaka 200, zigoma basaga miliyoni bazize ubukristo n'ubuyisilamu byabo. Kugeza ubu umuntu ntaragera ku iterambere rye rya nyuma cyangwa ku ntambara ye ya nyuma, aracyandika amateka. Uretse intambara zishingiye ku madini, mu myaka yakurikiyeho yaragiye kuvumbura ubutunzi bushya, ubundi bubasha kuri bagenzi be. Ubwami bw'abami bugari nanone bwari bugiye kugwa, hakiyubaka ubundi mu Burayi no muri Aziya, ahavutse ubundi buhanga mu bugeni no kuvumbura ibindi bikoresho bishya byari bigiye kwaduka no gukurikizwa kugeza amagingo aya. Indi page y'amateka mu mibereho y'iterambere rya muntu. Red Blue JD.